Numva nshaka kunyara ubu ndanyahera ko munanga ari agashyamba wajya kunyamura. Ese ubu ngubu nshoboye kujya muri aka gashyamba nakihesa amasusa? Ubu ngubu si byancangara, reka pfe kujya kunyama. Munyo, umva se. Ntabwo ndi umunyonzi, njyewe nitwa Kanyamuhanda. Muraho mahembe abimo. Muraho. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Murakomeye? Sha, turakomeye, nta kibazo. Ubu nawe nari nzamutse nje kukubaza amakuru. Ayahe makuru? Nari nje kukubaza wa muturanyi wawe Sipiriyani. Sipiriyani? Eh. Aho si wa musaza mbonye hariya hirya ari kunywa ubushera? Sipiriyani nyine nzi ko akunda ubushera, ariko ubwo ntabwo mbizi niba ari we wabwo wambwira. Sha, nyine munyuzeho hariya hirya ku isantere iri hariya, nibwo munyuzeho ari kunywa ubushera, nyine tuyicaye nta kibazo afite. Nta kibazo, reka mugereho. Murakoze. Sawa mwarimu, murakoze. Sawa. Okay, sorry, mbabarira basi. Kanyamuha, nagiraga ngo untware ungeze hano imbere gatoya. Komera. Komera. Kuri kwiruka cyane. Sha, ndirukankana ahantu ho ngiye. None se wari ugiye he? Nari ngiye hariya ruguru. Ariko ubusanzwe wari ukomeye nyine. Nari nkomeye. None se ndimo ndashaka Sipiriyani, ntabwo waba umunyuriyeho hariya hepfo ko mbonye arizo? Ese mbega ni wowe wundi ushakira umushoramari amasambu? Yego. Musize aho hepfo mu gasima, nta kibazo, genda umurebe. Sawa, nta ribi. Reka mbe ngiye. Njye ntabwo ntwara abantu, mbageza aho bagiye, ariko nta kibazo, ndakugezayo. Asemani mwe mwandanye mwayatura mushyira muri ziriya sambusa zawe z'ukuntu ziba Wowe ziri. ushobora kutabishobora. Umva rero, reka mbangu ibiri ba ubwo mwana njye ngiye kuguha igitekerezo cyiza cyane. Buriya Wakimpaye se mwana? hari iwanyu sibyo, wakaza mu rugo Ni nkazanywa neza. isambusa ubireba nawe ukabimenya, kandi hari iwanyu bashaka kuzirya wateka. Sha, mwagiye muva mu nzira, urambonera ngo Ikomeze yakibura ni Kandi buriya kiriya buriya umuntu yakivuna ari amaguru. Aya kiriya wakivuna, buriya ugitwaye ririya gare waba ukivunnye amaguru byarangiye. Si ubundi ugira ngo buriya ugira ngo muri za samusa hari ikintu kiba kirenze kirimo, ni agasenda kenshi gusa. Nawe se wamenya? Ushyiramo agasenda kenshi, ibintu nk'ibyo ngibyo, udusereri, ibintu Ariko reka nk'ibyo tuve kuri ibyo. Ya mwana, nawe rero si wamenya pe, reba iyo ngofero warejeje inyuma. Uzi ko abantu bagira ngo mwana ngura igisabo. No mu rugo barabizi ibi ngibi, barabizi ndi umwana mwiza, nsigaye ndi umwana mwiza. Turagera he? Okay, nari nahari agasambu nari ngiye kujya kureba hano hirya, hari umusaza niba bamwita Sipiriyani. Wa musaza w'amahane? Simbizi niba agira amahane, ariko ndumva ari uwo nguwo. Hari ishyamba nashakaga, ariko mva yararinyimye byatari. Ntacyo tugera, ariko ubwo ni inoti ya 500 niyo ndi bukujyanire, ni senyise. Okay, sawa, nta bibi. Twagiye. Wabujana hano duhagarara, dore ni kuri cya gipangu cyari hepfo. Okay. Gira rero muri ibyo biceri, ubundi nyaruke dore njye mu kazi. Sasa wareka nkaguha turabasa ko n'igare ryawe nta musego uriho. Mabuja, iyo mikino ko numva itaba ari sawa. Mabuja, uraba ibice byanjye bizuzuye, ntabwo byavamo, kuko mu minota itarenze 2 naba naguteruye nakudunze hasi kare. Uraba ibice byanjye bizuzuye. Yego mani, humura, nta kibazo, ndayaguhama. Ubundi se wigiraga ibiki? Gira ibima yanjye nigendere nyine, akazi nikarapfapfana, ndabona n'imvura wagira ngo ishaka kugwa. Nta kibazo, reka nze ndaje nyaguhe, humura basi. Gira vuba, gira vuba. Sawa, ntarebe kwa kwanjye. Ko numva nshaka kunyara, ubu ndanyahera. Ko munanga se ari agashyamba wajya kunyamura. Ese ubu ngubu nshoboye kujya muri aka gashyamba nakihesa amasusa? Ubu ngubu ntabwo si byancangara, reka pfe kujya kunyama. Noneho ukarebesheje imbere wagira ngo wajyana igisambo kibi inkoko neza muri Aya, aka kagofero ubundi wowe urakazi. Kaka ni aka USR mwana. Aka ngaka no yababa no mu rugo barabizi. Aka ngaka niko mba niyambariye ndi kwikorera utwo dusambusa. Niyambariye aka ngaka kandinda izuba. Ama nanjye ariko nta no kugira ngo agashaka pe. Ubwo bwira What? Ntabwo biba kuri ari umuntu uri waba uri kunya mu gisambu. Kandebeho gatoya. Iki cyaro kiracyarimo abantu bacyangiza ubutaka n'ikirere. Reka nze nce igiti ngukubita. Komera sha. Abana bubu babaye batera. Turi kwiruka cyane se wabaye? Si madamu Sipiriyani ra? Ni njyewe. Uzi ibintu bibaye? Se ko mena wirutse cyane Ntabwo uzi wasemetse ibintu bibaye. byagenze bite? Bimeze bite? Wa mudamu, wa mushoramari wuzi. Ndamuzi. Baje kumura amasambu umugabo wawe. Nureba nabi. Muraje masiga muri imbwega, muri abatindi, muri abatindi, muri abiki. Musize aho hepfo. Oya, ntabwo nabyumva, reka Nizajya Imana musize hepfo, reka kuvugana na Nuze na Sipiriyani. Nutashaka ngo wihute urasanga bagufata. Urakoze Nanjye kunda, kugira ngo urakoze, reka nawe njye wihuta. kureba, sawa. Mwana, kamara kangucomoke mwana, hariya ruguru bandangiye igipiripiri cya danje mwana, tuzasubira. Nawe sibyo? wasi mwana. Ako biriya byana bitera umwaku we, uzi ko n'umunyururu wanjye wari ucitse, biriya bibandi gusa.